guhumeka itangiriro n'iherezo ni wowe gusa ureka tugushime tuguhimba se uhorubana na twa ufite kubwije uko bukeye urahambaye nta usa nawe nta nusigira hwana nawe imirimo yawe udukorera n'ibitangaza gusa dore ukura ku cyapfu ukicazanya n'ibikoma ngoma abarushye n'abaremerewe ukabaruhura zahora nkuvuga bose mu batakuzi kugira ngo bamenye izina ryawe bahore baguhimbaza bavuga yuko umwami Yesu ukomeye muri byose yuko nta usa nawe nta nusigira hwana nawe imirimo yawe udukorera yuko ari ibitangaza gusa Twasezeranyijwe, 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 Ninye mateso nataka kwenda mbinguni kwenye furaha tena na amani milele bila uzuri na mashaka yote hapo duniani nikosa amani amani ya kweli kutoka Bwana Yesu ndugu mwenzangu niishi ni ndani ya amani twende ni katika nchi hiyo nzuri hapo mbinguni niishi ya amani tukipofika tutaburudika sana hapo mbinguni niishi ya amani mwenzangu tukipofika tutaburudika sana simbi yakaga ngenda chaka kwikira mu ijuru atabaga hinda ndetse n'umubabaro ahahora umunezero iteka ryose hano muri isi nta mahoro nigeze mabona amahoro y'ukuri ari kwa Yesu nshuti mwene data nawe ni wakire uri amahoro ze tujyane muri icyo gihugu cyiza aho mu ijuru n'igihugu cy'umunezero nitugeraho tuzahora duhimbaza tuvuga uti mwami Yesu urakomeye urahambaye muri byose na usa nawe na nusigira hwana nawe imirimo yawe dukorera n'ibitangaza gusa dore ukura ku cyavu n'ukuri